imurika bikorwa ry'ibikorerwa mu karere n'umuhuza w'abayobozi n'abayoborwa burya ni ishuri ryigirwa mu kabandi biteza imbere kandi ni n'izingiro ry'ibitekerezo akarere gahurizamo n'abafatanyabikorwa babo ni muri urwo rwego akarere ka Kayonza n'abafatanyabikorwa bako bongeye kuritegura ni ukuva kuri 15 kugeza kuri 17 Gicurasi uyu mwaka ku cyicaro cy'akarere Kayonza nkomeza mihigo za Kayonza muzitabira imurika bikorwa muvuye mu mirenge yose uko ari 12 musangira ijambo kuburyo umuturage ari kwisonga mu kwesa imihigo y'akarere kandi hera mu muryango igihugu kigatera imbere abahinzi n'aborozi abikorera n'abafatanyabikorwa b'akarere bose bihumbiye muri Jafa nimukere gusura ibyumba by'imihigo munasangira ijambo kukwita kuri gahunda yiswe isano dufitanye iwacu igamije kwishakamo ibisubizo no gukura abantu mu bukene ku buryo bwihuse muzanarimurikirwamo gahunda y'umurishyo w'imihigo kuryitabira bizana bafasha kwihangira imirimo idashingiye ku buhinzi mwikure mu bukene akarere kacu keza ka Kayonza kabereye ubukerarugendo karushaho gutera imbere ubutumwa n'ubwo akarere ka Kayonza n'abafatanyabikorwa bako muri gahunda z'iterambere cyaba